Ndabona barase kunyereka mama, numva kumbuye mama. Mama yanjye kubera ubu ndajya ubu nashonje n'inzara yose n'akantu mu nda, baca bansubiza kuri mama. Nari nzi ngo aho mvuye niho heza, gusa naho ngeze kubera umwuka uri gusumbya aho navuye. Mama, ubu ndumva n'inzara mu nda inyishe. Oh, mama, Mana, aka gahinda ndi mu kubera uzokankuramo ryari, Mana? Ese reka nihangane, Imana izabinkuramo. Ndibuka ukuntu iyo note ajya ambwira nsubira kurimwa kandi nari mvuye kurimwa. Ese yo, ese Mana we, kanihangane, kambwira naje ndabe ikintu agiye kumbwira, kubatekera ndatekera n'amarusha. Ejo sohoka hano, umva, uno munsi urambona. Shaka amahera yawe. Amahera yawe. Shaka amahera yanjye. Uza kumbwira gusa amahera yawe n'ingene nayatwaye. Yewe, nshaka amahera yanjye. Hari undi tubona hano mu nzu? Tubana mu nzu. Tuhambe ve hano, we nta mahera batoye. N'amahera nabonye navuye kurima ku mugoroba nayo nabonye. Ubu nta wundi yatwaye, ni Angel. Angel, shaka amahera yanjye. Saka ugende no mu myenda. Shaka amahera yanjye. Hari ayo ubona. Angel, shaka amahera yanjye. Amahera yawe si ubona. Ve hano. Ntuze kumbwira. Ve hano. Mureka kugwanga. Nawe ndakujidura niga niwe wayatwara, niwe wayatwara. Nashaka nawe ngushiremo. Njye nabwiye ati mutoshwana na mutoya wanje azima ashaka wo kujamo. Mu nzu musigare mu nzu. Cyangwa utaha iwanyu nawe amahera yawe. Promise undeke, urumva? Shaka amahera yanjye. Amahera yawe hari ayo mbonaho, hari ayo mbonaho cyangwa hari Wowe ayo utangiye ubujura, kwiba na mama cyo yabuze amahera, ni wowe wayatwaye. Mbeko menga hano hareshwa. Ni mu bara. Ni mu ibara rero. Ababa baramutwaye amahera cyane. Hano hasigaye hari abajura mw'iyi nzu, harimo indaya zirara ngaha. Imbuzana uburaya bukayaramwa hano mu nzu, bugaca bunyura amahera yanjye, ndayashaka. Uraya se ubu ubona gute wowe? Ningahe mukazi n'abantu y'amahera? Jewe nta soni mufise, none ko nababyaye mufite? Dupfa iki? Njyewe nasize amahera yanjye ajya ku buriri, nasanze ntayariho. Ubwo ni Angel yatwaye, kandi niwe turarana nabagiye tubomba, arambwira nayatoye. Ubwo ni Angel. Ubwo ni Angel. Urumva nta kindi gisigaye, njyewe ndashaka amahera yanjye None atari wayamuhize cyangwa ni wowe wayiririye? Njye nayiririye, urumva njye nobura amahera. Ese mu nzu nkavuga wumva mujye nayaririye. kumbwira ukuntu bimeze. Oya, njye arampa amahera yanjye, arampa amahera yanjye. Injira mu nzu. Ntuvaho kamuha. Agahinda. Kifubi muirabe. Agahinda. Nagiye gukina n'abandi bana rero. Ntakariyo niba kasubiye gutanga akantu. So wasiga wamugaranye, reka abana baragowe. Rero umuntu ari gusigaye wigaranye wenyine mu nzu nawe. Namenye umutora amukura he? Nyaga yagiye kurondera mama wiwe, nari ndamubwiye ngo ndaje. Cyo ndagiye rero, ubwo sinoguma ngaha nibona nje kuyataho hasi. Sawa, ndakugaruka, ndaza gusubira ndamurondere. Wewe numubona uze kuntelefona, ndaza. Nutamubona, urumva uramenyesha nye ikintu gihari nyene kandi ngiye nyene. Oya, hano ubujura gahunda burambiwe, niwe usigaye utwiba ngo wakoze iki? Murimo murambesha. Nashaka kubesha agaciro ikigoyi agize na ruriya rubaga none nawe yavuga aho ibwiye bwose ubupaki bubuzana hano. Umva rero ubwire, ugiye gutaha iwanyu kubera gusubira kugira ngo utwareye tukubabaje Baga yawe njye ntago. Sigara ngo turi rero. We ntabwo nakwizera, urakaze amafaranga yanjye yose uribwira amaze sha kuva waza aha ngaha wagize umwaku kubera wowe. Taha iwanyu, taha iwanyu, taha iwanyu, haguruka manye. Haguruka byimana boro zawe ugende, taha. Taha. Agende. Ibyo ngiye muri iki gihugu nzakuvuna ubwo buguru. Reka kureba inyuma, taha. Taha manya. Bose mumbeshe abantu, njye na Christ, njye na Christ. Nawe waramuvuganye wasa nk'arayasangira. Barasangiye twarumva. Nabo batajya bazi kwibuka ngo banakuburire imbuga. Ubundi njye ngiye kujya mbaho kwikuburira mfite abakobwa bangana gutya. Niko mukonyera hano, tora umukubuzo ukubure. Se kubyutse uyu munsi wirakaje wabaye? Ndashaka yuko Ariko mbanze mubaze, byagenze gute kugira ngo muve hariya bavundi, byagenze gute? Se mbikubwira nkandi. Ntabwo wambwira ukuntu byagenze? Ntushobora kumbwira? Gute watinyuka kunkubita urushyi? Si nk'aba bana. Mana ndaje mpamagare so mwese abankurira. Nanjye urambona. Sawa. Isaha kuri murayirira ugiye he? Isaha kuri murayirira abandi bana ko bari ku ishuri, wowe ugiye he? Rero ndashaka mama wawe. Mama wawe? Mama wawe se yagutaye he? Yagutaye he? Yenda hajya nawe mba namubuze. None zana hano, zana amakuru yacu. Yewe akanaziga kandi bambwira katorotse. Wowe iwanyu urahibuka neza? Urahibuka? Ni magana he? Nawe ko iwanyu uri hariya ukaba urimo uragenda nk'uku, umva iwanyu hazi? None data mama wanjye rero aho yagiye. Muri make yarabuze. Shaka ni ka kantu tugende, tugende ndadakurebe. Rero.